Ngira ngo nk'uko mubibona, episode yacu ya kabiri turayitangiye ku mpanuka ikomeye cyane iteye ubwoba ahagana mu butayu. Abapilote bari guhindukira bakareba abagenzi, bakavuga ati: "Muhumure." Ariko uyu mupilote yaravuze ati: "Mureke guhumura, mureke guhumura, nimba mugira ngo munuke simbizi." Ngira ngo bantu banjye, ntabwo mba ashaka kubabeshya. Uyu mupasiteri abwiye abantu bagenzi ati: "Indege yacu moteri igize ikibazo, ariko mwihangane, dore umujyi tuwugezemo nguriya. Mugende muhumure, mumeze neza, muhumure nk'imibavu ya kera. Dore umujyi tuwugezemo, nubwo indege imeze nabi, ariko mwihangane muhumure." Umushoferi araje gutanga ubutumwa bwe, areba imbere, areba imbere, akora ku ndege ati: "Tugende shoferi." Uyu nguyu wameze nk'ikijumba cyokeje cyo mu mpeshyi, barangije bakironga mu mazi. Umumama ati: "Imana yanjye, mwana wanjye, shoferi, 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 umwana wanjye amerewe nabi. Shoferi, twihute kuko umwana wanjye amerewe nabi, adapfa. Umwana wanjye agiye gupfa. Shoferi, twihute, mu mbabare, indege yanyu yapfuye, ariko nubwo yapfuye n'umwana wanjye ntabwo nshaka kwapfa. Mu mbabare mwihute, ndashaka kujyana umwana wanjye kwa muganga adapfa." Umubyeyi ararira, amarira arashoka, amazi aramanuka ava mu maso. Ngira ngo namwe muri kuyabona. Mama monceri, bino bintu biba bikomeye kandi biba bibabaje, aho umubyeyi yasama neza mukabona ahantu ururimi rwe rutangirira, kandi ari umuntu ukuze. Ibintu biba byakaze ako kanya. Nyamuneka, ako kanya indege itangira guhungabana, ati: "We, reba, ni ikihe kibazo kibaye? Bigenze bite? Indege yacu iraturitse we! Mwambara imikandara ya ndege, biranze, biranze! Nyagasani Imana, abantu batangiye gupfa." Dore ba bantu bari kukwereka kuri floor y'inyuma, abari bakikiye utwana batangira kwasama nk'imyungu imenetse. Nyagasani yo, dore ya ndege itangiye kujwabara. Ntabwo ni indege, kino kidege gifite ikibazo, kiraza gutura abantu b'abandi hasi. Dore indege ngo iratangira guturika inyuma. Oh my God, abantu batangira kumera nabi. Dore abagore, abana batangira kwasama ati: "Mama, turapfuye." Bino bintu birababaje. Njye narababwiye muri episode ya mbere, ni kino kidege kimeze nabi, kirareba nabi, kiraza gutura abantu hasi. Nuko agace kacu ka kabiri tugashoje. Ese mu gace ka gatatu bano bantu bazarokoka cyangwa barakora impanuka birangire? Oh mana, turongera ejo. Cawu cawu.